Ako sinawe. Uteshaje. Abantu nawe uracyafite n'ubu. Ako ndebe. Uzi ko umazemo amasaha 4? Akari gasigayemo gashizemo. Saa mugana rero turaremba ruhera. Ako ngo namubwire. Ibintu tugomba kubisubiramo. Tugomba ibintu na adiro yo kurya ibuzu. Sawa icara. N'ipantaro yanjye ko. Ndi reka manzi reka manzi baze. Mu bureto. Siga akazi kananiye. Oh no! Musi hose nta kintu. Yewe ndabona ari mu kuzimu. Ariko ufite kadage zanjye yaraye. Sinazivanamo amafaranga. She what? Ko wajya kuzireba. Ibidage byanjye biba hano hepfo. Ngomba kureba. Cyangwa byakunda ngomba kubikuramo amafaranga. Uvuka i Kigali koko. I Kigali. Kigali ndagazwe cyane. Umujyi ngomba kuwubamo. There is God. Ngomba kuyabakuramo byanga byakunda. Ndebe bya byana byano hepfo. Ubupfa gusa se kari ukwanga kwitsamura. Nanjye ndi kwanga gusura ngo nasoze. Urabona ngo urugo tutarupfiramo. Nyamara amaherezo turarupfira. Aho dukoresha uburetwa aheruka kuduhemba mu kwezi kwa kangahe? Oh no! Amezi abaye angahe? Nawe gishyiramo imiyago umenye ko ari garafere. Nabishatse ntiyanaduhemba. Ndatatamuko. Nabishatse ntiyanaduhemba. Ako uzi ko usetse, uzi ko uri trouble mental. Ça sixième sens ho. Reka mbanze ngo baze akabazo Ikintu kawe. cy'ubuntu kikibaho. There is God. Umva mwene Sinzi igihe akabanga. uzabimenyera. Umva ubwira akabanga. Akabanga ni akahe? Usika nanyirukanye ntagenda. Mu bajyani wawe. Akina niyo waryamira. Nawe rero. Niyo waryamira ubundi. Kiraduhatse. Reka kurya. Kiraduhatse. Wanagera kuri butike ukabushita irindazi. Iyo ni yuwakako. Ariko kuryama se bwo. Umuntu aryamira ubuntu mwana hano muri uru rugo. She what? Niyo nakorera ubuntu nareba. Oh no! Rwose ubundi buriya najya asonzara. Wagira ni munani ubwo agira ni kandi icyo kiranabyibuha. Ikibazo kiri kuri twe cyakiri kuri. Maze gutakaza ibiro y'ibyo bitatu. Kiwerewere. Mu minsi ingahe? Wari uri muri mayinazi none ntusupfa we. There is God. Bakohereze ku mafaranga warakize ibira byacu. We shyashya. Shyashya we na kavuyo. Will you keep quiet? Umuntu arakora 24 hours. Nta mafaranga duhemba, nta kintu na kimwe. Ahubwo ni wowe kutwicisha. Njye nkeka ko afite imbabura mu cyumba mwana. Zitunzemo ishisha. Ndaborora cyane. Umuntu aba abyibushye mwana. Boss. Wavuga ngo iki none? Turi kuvuga ko ari umubosi wa mbere. Twavuga ko ari umubosi wa mbere. Nk'iyi karitsiye. Muri ino karitsiye. There is God. Ikintu Izi mbwa nzorohemo iki? Uzi ko ari umubosi ukoresha abazungu. Zino ebyiri nzorohemo iki ubu? Kuri niba ndi imbwa ndamaze. Manuka hano. Ibyo nabahamagaraga mu buryo amagambo. Rero Noneho nawe na twa tundi twari dusigamo turahubutse. N'ikintu dupfa ni kimwe. Kimwe cyonyine nicyo ubura ugahita uba umubosi wa mbere. Uko ungana n'amagambo uvuga wowe ntibingana. N'inzara. Kandi uko karya. Yabuze ko yaguteza n'isoni ngo ntarye do. Wabuhinda we. Kandi ikibazo cyane. Ako boss nawe rero. Byaba byo kuvuna imbavu rero. Erega ndanabarwaye, ndabarwaye mwebwe. Siyishyira uturaso ku mubiri kubera mwebwe. You get it? Ubu ndeyanze ibiro bitatu bimaze gutaka. Wowe jye nakwiye gutaha ni simaze imyaka myinshi nkwiye gutaha n'iwanze. Wowe jye nakwiye gutaha n'iwanze. Rwose urabwira gutaha he? Kwanza bwa mbere n'umutwaro. Hasi. Ntacyo turatunganye. Mbere umutwaro. Ntacyo turatunganye. Chae. Ushobora kudutunganya. Ntunganye nawe wanjye. Ntunganye nawe. There is God. Karitsiye ikuba. Kandi agashyingo Noneho. iki ngiki nicyo kirya cyane kurusha abandi bose. Bose narakurwaye cyane. Rwose ntabwo Ndakurwaye wowe cyane. Oh no! Nakubita umutwe nkumva ibifubika. Reka nivugane n'uyu nguyu we njya mbona ubwenge bwawe bwaracurabye. Faza faza. Akanuko kagiye gafite amagara make kakurusha uruguru nako Ni ikibazo kimwe. ukora utaneze inombwa. Boss. None n'abamwe mwese Bwabura akaboko ku baturanyi ntabwo nta. Oh no! Reka babaye ingona. Mena umuceri ushyire kuri hanze. Sinjye boss wawe. Cyane akora abizi ko nanjye mwene. 500 500. Cyane rwose. Umuhungu wanjye no mu bakozi bose nakoresheje, wowe uri intwarane rwose, igitangaza. 500. Ese boss uranyemera? Uko kumesa nyine. Bayaguhaye? Wapi, ngaraza ko yama. Ese n'umuntu ndi kubwira Ni gatumburunero gahambye. Nsiga imbaraga kuganira namwe, ubundi akamenyero niho kava. Aha, genda nawe uri boss w'ingegera. Umaze nikirira. Ntabwo ibyo bintu birimo n'ibinyawaraye. Kumva mwana. Akufungure mwana. Bareke bariya nabo bagiye. Uzafunguke reka tuma umuntu amena umuntu. Naje we naje. Ugenda gukura urugi rwa bose. Kiriguta kidage. Sasonga. Cya kidage cyageraga. None Sha ntabwo nyereye dage none. wabaye umusirimu. Byataye. Sangore Kigali wabaye umusirimu. Byataye. Ntabwo urimo urabona ariko. Makaribu se. Kari gusubiza hano sisi mu rugo mwana. Hano ni mu rugo. Reka ntabwo napfa kwinjira utambwiye. Ahubwo se ngo wari uri muri projet zo gusohora indirimbo ngo wabaye umuhanzi. Kumva Jay. Yego, akumva ukuntu usigaye wambara. Sigaye ndi Jay. Reka gende. Jay-Z. Cyakoze. Ongera uma big up ariko. Cyakoze mwana. Wajya ubwira n'uyu murezi ariko Dade naje. bakamenya. Azi ko yicaye mwana. Arwaye. Mwana yabaye iki? Kuko ameze nk'umuntu urwaye inzoka. Uri kubibona nanjye nyine ni. Bane reka nkubwire ndashonje ariko Nagukiza, nagukiza. Njye nagukiza mani ibyo bibazo nje kugeza abantu. Ako se wamwumvishe nimba yagukiza. Si urwaye mu nda. Si uri kujya muri toilette ukamaramo amasaha ane. Oh no! Ese ufite umuti ra? Mani njye mbatema mani. Dutame biki se bane? Ibi ni ibibazo mu bindi. Mu ndabure bro. Ikiryo Ariko shyashya ibi nari kuvuga nibyo nimba afite koko uwo muti mu ndabure bro, mu ndabure mumeze gute? Ngaho Murashyushye. Murashyushye. Murashyushye mani. Ngaho Mani, mufite bya bindi binini. Bya bindi binini bro. There is Bro, God. n'abakiriya bro, nabirenze n'iki. Dore kandi kanjye mani nawe. Iki si ikibazo mu kindi. Yewe hejuru ya nyene y'imbwa ngo ni boss. Ndabure. Zana shasonga, zana n'ubundi yapfa wavutse sha zana. None se nanjye sibyo ndimo ndakubwira. Hasi mu mazi. Oh no. Ariko ndabimenya. Hari igihe twaba batarirata ntabwo. Umuntu akava muri kano kazi. Wumva ukajya widunda Aka- bro, Akambara n'ibyango. Mwazana n'icyana. ukajya wumva imiziki. Mwazana n'icyana. Ahubwo se wavuga ni hazaho n'ubwana. Naba mbaye umuzungu Ubwo kabaye. se noneho urabona ahubwo twaba turi mu gihe. Ngwino twigira ako ntabwo bose ahangaha ni abaturanyi na bosi nakuze twakagira ni. There is God. Ndahise nshwanya. Kanumve ko ndi before. Yoji. Ako baratse songa. Ngize ikibazo. Ikibazo. Imirimo iri kugenda mwana. Imirimo irimo iragenda mwana. Yewe ndabona ari mu kuzimu. Sindahagera. Twibye koze igikora. Ati ngiye kubwira ati kiyobo. Hasi mu mazi. Ariko Imirongo iraje ariko tuzi. Ntibitira se mwana. Reka wituzane imirongo bro. Suri kumva beat. Uretse mbanze mbyimba. ngaho iyo mirongo yidukubite tubanze. Simuri kumva beat. Nayumvishije. Ndibuka nkiri muto mbona ubuzima mbamo nubwo nari muto rwose sinari gito. Kiwerewere. Buketo byanga inzozi zica mu gico apati bakomeye mu nyirigito. Angelica Chimwe, Nubwo kantaye itema idasize cyane ubuzima ni ikibazo cy'amahitamo ukora burya amahitamo yose uko si Ni ukuri niba ndi imbwa ndamaze. Kwikoreye amahitamo mu gihe abandi bari ubuzima kubeza amahitamo wacu ko ubuzima Aho sohoye cyangwa zamu. Reka njye nkubwire imirongo yanjye. Indirimbo nitajya kuko Element ntabwo ndi buze. Motherfucker nawe. Fatherfucker. Why? Oh, oh, tuza. Lil Wayne. Umuhanzi man. Ego umugore bosi noneho kankumenyere bosi yaje icyana wakira. Oh no! Rebera wallahi. Kiracyuki bro. Maze nk'iki gisenzi kiba kinkubita wallahi kuri bro. Yiwega. Bugari bw'imbwa buje bwaritse. Ndahise nshwanyuka. Cyakoze dore uno musista wallahi. Oh no! Sheri ni wowe. Fatherfucker. Igihe nagushakiye noneho urizanye. Kiwerewere. Oh, bebe. Izo nizo zanjye bebe. Waibonye, bebe? Unanyoka wewe. Unanyoka wewe. Unaona? Unaona wewe. Unaona? Unaona? Rebera none sheri wanjye. Umese. Umese. Umva widutera umunani. Urimo urambanira sisa. Urashaka wiki? Urashyushye bebe. Urakasongoye. Urashyushye bebe. Cyakoze umuhungu ugutereta. Urashyushye. Umuhungu ugutereta we. Ararenze. Reba ikibuno we. Reba. Uri kubona? Ndabona. Reba ikibuno. Reba ikibuno we. Ndabona we. Umva, uzanabaze n'umuhungu jyewe. Urandeba zino nzitira. Reba noneho. Aho nahereye. Shushu. Niyo yaba ari mu kunywa yahita igushiramo. Umujinya w'imbwa ushira mu muriro. Bosi n'amabere. Wowe sasa nicyo haye abahungu bawe. Ndarengana. Banyihamagariye ngo barashaka ko mbashyira. Banyihamagariye boss, banyihamagariye.